dukomereje rero ku kibazo cya makumyabiri na rimwe ikibazo cya makumyabiri na rimwe rero kiragira kiti twerekane ekwasiyo ikenewe kugira ngo twobutimizinge tayimu yo kwerutinga sorite ebyiri cyangwa se peya ofu solite ebyiri niturangiza twerekane dusobanure tamuzi z'umuki zo muri iyo ekwasiyo aha rero barashaka kugira ngo twekane ikwazo yo kowutimizinga TLB cyangwa se ya ya sorite isohoka nyuma hagati ya ti eri na ti kugira ngo tuzoho tuyimizinge zisohoke kandi neza bakatubwira rero ngo kuri namba ya kabiri dusobanure icyo bita generirishoni poroburemu n'ukuntu dushobora kugira gute kuyikosora iyi ekwasiyo rero yo kubutimizinga tiribi nayo tugomba kuyishakira kuko optimization ibigomba kurebwa muri za n'ubundi twarebye arizo resolution na selikitiviti fagita retensheni fagita na ki na kolamuni efishingi nayo tuba tugomba kuyirebaho aha rero tugomba gushaka ekwasiyo ya tiribi E, cyangwa se e, ya ya eten time ya sorite ya, e, ya, ya kabiri ariko irimo za terime n'ubundi ea factor naci na selectivity factor byose birimo turebye rero formule ya e, trb aiyo turi buhereho e, tudemontra e, yak ntubanguka ingana na tiyeri ukuyemo tiyeyemu ugabanyije tiyeyemu iriya tiyeyemu akaba ari tayimu forunani reteyeni disoyide zisohokeraho ariyo zimanukana na mobayile feze uko ntabwo ziba na de na Stationary. feze icyo gihe rero naba kuri keyi bi bizumvikaniza waba ari tiyeyemu ukuyemo tiyeyemu ugabanyije tiyeyemu tuze kubona yuko tiyeyemu izangana na tiyeyemu ukwante puranteze ka be pulasi aha rero eh, turangije kubona iyikwaso ya trb kuko niyo tugomba kubutimabizi nga tujya kuki kuri tm tm rero tuyishakira kuri linea velocity turazi yko linea velocity ingana na er ugabanyije retention retensien tarimuhonan reten de solide iri er akaba ari lempf yaki iya ya korone ugabanyije cyangwa se rongere iya korone twagabanya eee ariyo retensheni tayimu foru nani reteni disoride ubwo rero ti yagombye kungana n'iki na eri ugabanyije iki ugabanyije riniya verosite eee twayisimbuza rero muri iriya ekwasiyo yacu ya ti eri tukabona ko tuza kubona eri ugabanyije eee riniya visikositimu anteri pulantezi keyi uteranyijeho rimwe tukaza kubona yuko iriya eri yacu izangana na teribi ukubye v ugabanyije kb bi pulasi pulasi wani rero turayibonye niba eri tuyibonye ifitemo teribi noneho dushobora gufata iyi eri tukaza tukayisimbuza muri ya ekwasiyo ya ki yakora muri efficiency cyangwa se ya namba ofu de witi kopulete ingana na eri uva eci tukaza eri tukayisimbuzamo hariya tukayisimbuza agaciro kayo twamara kuyisimbuza agaciro kayo tukaza kubona ko nb izangana na TLB ukubye iriya v cyangwa se iriya vrho tukagabanya h ukubye kab plus one aha rero kuba tubonye nb nayo dushobora kuza tukayisimbuza muri ekwasiyo ya resorusheni ekwasiyo ya resorusheni rero rab turasimbuzamo iriya nb

ni rero tuzabona yuko ni kugira ngo tuvane muri iriya racine kare tuzakuba tuzasikweya ringa hose kuri tamu zose tuze kubona ko eri kare abe izangana kuri iya iziriya tamu zose ntago tugomba kuzisikweya ringa kuko kugira ngo tuvanemo iriya arasine kare tuze gukomeza twaranja tamu tuze kubona ko iriya 16 eri akare hashi ukubye afa kare wani pulasi kabe ukibe bingana na vi tiribi arufa mayinazi wo kare ukubye kb kare ubwo twageze kuri iriya ekwasiyo hariya hasi aha rero noneho dushobora gushakamo tiribi ee tiribi ee turaza kuyishakamo tuze kubona yuko ingana kuriya ingana na sigisitini eriya karebe ukubye iri hashi ugabanyije iriya riniya velositi ugakuba iriya tamu ya selectivity fagita ugakuba na tamu ya ki ya aritensheni fagita tukaba rero tubonye equatio e ya otimization yo kubutimezinga trb uh, cyangwa se retention factor ya yasoriteya kabiy so nyuma icyo gihe rero kugira ngo toyotimizing ni uko tugomba kugenda duhindura ziriya tams iriya tamu ya mbere ireperezetinga ecolam ni efishingi na rezorusheni tamu ya kabiri rero iri kuri selagitiviti fagita ariko yo ntitugomba guhindura kuyigira rimwe kuko ntitugire rimwe rimwe gukuramo rimwe araba ari zeru nugabanya hasi urumva ntibyashoboka guhindura izindi tamu iyindi rero tamu ya gatatu ikurikiraho ni keyibi murabona ko nitwongera keyibi tuzongera b igihe cyo kwanariza kikagira gute kikiyongera kubera twongeye kb kugira rero nanone nitwongera hate ya teolitiko purete nabwo tuzaba turi kongera iki tuzaba turi kongera igihe kubera yuko kongera hate ya teolitiko purete bivuze yuko umubare wa ki wa teolitiko purete ujya muri koroni ugabanuka cyangwa se bigasaba kongera koroni yacu byose bigira gute bidutuma igihe cyawe kigira gute cyo kwanariza cyiyongera ziri tamu rero murazibona riab ni resolution hash ni hate ya teoriticoporate arufa ni selectivity factor kb niki ni retention factor for soriteb

eh kugira rero ngo twajustinge retention factor to improve resolution birumvikana ni twajustinga retention factor tukayongera nuko twabibonye kb tukayongera icyo gihe bizatuma kongera eh, long retention time icyo giye cyawe cyo kwanaliza kiyongere eh, urumva rero ni kibazo kuko iyo wongereye kabe igiye gita kiba cyo kwanaliza niba kwanaliza e, sample nyinshi cyane cyangwa bikagutwara igihe kinini cyane aha rero kuri iyi ntuza nk'urugero wenda muri kubona hano niba ufashe murabona yuko twabashije gutandukanya piki ya gatatu na kane ariko piki ya mbere na kabiri bikatunanira kuyitandukanya Nituza rero kongera kabe cyangwa se retention fagita kugira ngo dutandukanye rimwe na kabiri icyo gihe ntuza iziyongera nk'uko turi bibone hano kuri iyi ntuza kuri iyi garafi ya kabiri nituza kongera kabe kugira ngo dutandukanye rimwe na kabiri retention time ya gatatu na kane zahita ziyongera muri kubona yuko twageze mu minota hafi mirongo itanu ngo zisepare irenga mirongo itanu ngo zisepare urumva rero ni igihe kinini kandi hejuru hari yatwari twabashije gusepara gatatu na kane dukoresheje iminota cumi n'itanu gusa twajyasinga rero kabe kugira ngo eh, n'izindi eh, rimwe na kabiri zitandukanye mubonako byongereye igihe cyo kugira gute eh, cyo kwanaliza iki rero ni ikibazo gikomeye eh, cyane nicyo eh, bita generation problem biragoye kubona eh, set ya condition imwe ishobora gutandukanya ntuza eh, solite zose nyinshi cyangwa se zolite zitandukanye kubona condition imwe eh, kubona nka kabe imwe cyangwa se sate of condition imwe ibasha gutandukanya e, solite nyinshi e, mu gihe gitoya ni ikibazo cyane icyo nicyo cyo bita general eition problem ki muri coromatography bivuze ngo iyo wongereye seti st ya condisiimwe kugira ngo improving wenda solite ebyiri zegeranye izindi zitazigira eteni tim eh, nini cyane bityo rero bikatugora kubona seti ya kondisiimwe dushobora ko improving dushobora guhindura kugira ngo ziya ziiy zirasolite nazo zindi zigize zi zi ibashe zi gutandukana kandi mu gihe gitoya mu gihe zigumane igihe cyazo iki kibazo rero twagikemura gute kugikemura rero uko dukemura iki kibazo ni uko aho kugira ngo dukoreshe sete ya kondisiyo imwe ahubwo tugenda duhindura kondisiyo tugasetinga kabe yo gusepara rimwe na kabiri twabona kabe rimwe na kabiri zimajije kwiseparara tukahita duhindura kuri gatatu na kane ya kabe yacu tukagira gute tukayihindura aho rero tuza kubona yuko n'ubundi tuzisepara kandi icya gihe kikagira gute kikaba gitoya ni uku rero tubihindura icyo dukora tugenda duhinduranya kondisiyo iyi niba dufite solite ebyiri zishaka gutandukanya tukamaza tukazitandukanya twamara kuzitandukanya tugenda duhindura kondisiyo nanone ituma zazindi zindi zikurikiyeho zitandukana kandi mu gihe gitoya bikorwa gute rero muri rusange muri gaze koromatogarafi uko tubikora duhindura tamperatire dukoresheje programming ya temperature, tugasetinga tamperatire yo gusepara ziriya ebyiri zibanza twamara kuzitandukanya tugahita duhindura tamperatire none iseparatingi izindi zikurikiyeho ariko mu gihe gitoya muri rero muri muri likide koromatogarafi ho ntabwo duhindura tamperatire ahubwo tugenda duhindura strength ya Mobile phase. tukaba dufite mobayile feze zitandukanye wenda tuvuge mirongo irindwi metanoro mirongo itanu metanoro mirongo ine metanoro mirongo itandatu metanoro noneho ukagenda uzihindagura bitewe na uzana na piki ugiye gutandukanya. niba piki za mbere wakoresheje strempi ya soruventi runaka kugira ngo zitandukanye za piki za mbere zangiza kwitandukanya ugahita uhindura ugakoresha iyindi nayo iribuze gutandukanya piki zikurikiyeho cyangwa sorute zikurikiyeho ariko nabwo mu gihe gitoya ukorera uwo guhinduranya kwa soruventi siterefe nibyo bita garadiyenti erishoni ntuzabona bari gukoresha gradient erishoni uzamenye yuko muri ya yawe iki kibazo bari gukemura kugira ngo baze kwacivinga intuza iriya separasheni ya kiya peak zose kandi mu gihe gitoya